Oya buriya umukobwa ahora ahanganye n'ibintu byinshi, cyane cyane yuko ubuzima bwe buba bumeze nka kwa kundi inkoko ifite amagi menshi mu nda, sibyo? Buriya nkoko iyo igenda igomba kugenda gake, kuko ishobora kugenda nabi amagi akamenekera mu nda igapfa, n'ayo magi nayo ntarokoke. Niko ubuzima bw'abakobwa bumeze. Oya buriya kwiroteraho biterwa n'impamvu zitandukanye. Hari ukwiroteraho kubera ko umaze gukura, hari no kwiroteraho kubera ko udakunda gukora segisi. None se kamubaze, umwana w'imyaka 2 katajya akora segisi ayiroteraho? Kandi nkubwiye ko kwiroteraho biterwa n'uko umaze gukura. Nyine akamaro kabyo ni akahe? Akamaro kabyo ni uko uba umaze gukura umenya yuko wowe uhita umenya yuko ufite ubushobozi bwo kuba watera inda. None se wibwiye yuko abantu bose bakuramo inda baba bakennye? Baba babanza bazi bateye cyangwa baziteye. Wateye inda akamubwira ati atira amafaranga uyikuremo rwose. Oya buriya gukuramo inda biri uburyo bwinshi. Hari kwa kundi umukobwa aba afite style abayeho mu buzima, akavuga ati rero nta bintu byo kwishyiraho imishoko y'abana, ntago nava kuri top ngo ni ukubera abana, bigatuma yikuramo. Halo, nizere ko mumeze neza abakunzi banjye. Amazina yanjye ni Muhoza Rwanda. Amazina kuri iyo n'amazina ya channel yanjye. Amazina yanjye ni Muhoza nkuko bisanzwe. So dukumwe n'umuhungu mwiza, reka mwikaze abibwire anabahe nawe ikaze kuri iyi channel. Nibwo ni mushyashya nibwo yagiye kugaragara kuri kamera. Ikindi yavugiraga inyuma ya kamera atagaragara. Uyu munsi namuzanye ngo murebe ryajwe ry'umusore warwazaga abakobwa amagoboko bakayamanika. So karibu. Murakoze cyane kuduha ikaze kuri iyi channel yanyu, turabyishimiye. Kandi abantu mwese mudukurikira n'abakunzi ba Muhoza Rwanda tubahaye ikaze yambu. Yes. So ubu tugiye kuganira ku buzima busanzwe, akamaro ko kubyara, cyangwa uravuga nyine ni iki nyine kubyara bimaze iki mu buzima busanzwe, nibyo ugiye kumbwira. Akamaro kubyara, akamaro ko kubyara no kutabyara, nyine ikifite umumaro ni iki? Kutabyara no kubyara nyine urambye. Oya buriya kubyara bigira umumaro bitewe. Buriya kubyara tubifata nko kuvuka, wenda kubaho mu buzima bushya, sibyo? Wenda nimba wari umusore ukabyara umwana, bivuga yuko wongeye kubaho nyine. Ariko nanone ntago kubyara ukennye nabyo buriya nta kamaro bigira. Nta kamaro bigira. Kuko buriya iyo ubyaye ukennye, ikintu uba ukoze uba wikoreje wa mwana wabyaye umutwaro atazigera atura. None uri kumva, none se tuvuge ngo ubwo abantu bakennye ntabwo bagomba kubyara? Oya buriya kubyara ukennye, cyetse wenda bikugwiririye, ariko kubyara ukennye wabiteguye aba ari amakosa. Nese bikugwiririye ni nk'iki wakora? Biramutse bikubayeho wakora iki? Bimbayeho nkabyara nkennye, bikakugwirira nyine, urumva ko byaba bingwiriye nyine. Icyo wakora nyuma y'ayo mahano yaba amaze gukorwa? Namera nk'abandi bose nyine nanjye abandi bose bayikuramo, bahita bazivanamo, barazihakana, bakuraho amafone bakabura. None se wibwiye yuko abantu bose bakuramo inda baba bakennye? Baba babanza bazi bateye cyangwa baziteye. Wateye inda akamubwira ati atira amafaranga uyikuremo rwose. Oya buriya gukuramo inda biri uburyo bwinshi. Hari kwa kundi umukobwa aba afite style abayeho mu buzima, akavuga ati rero nta bintu byo kwishyiraho imishoko y'abana, ntago nava kuri top ngo ni ukubera abana, bigatuma yikuramo. Ubundi buryo ashobora kuyikuramo kubw'igitutu cyaho avuka cyangwa abagendana nabo. Ikindi hari ukuyikuramo kubera amikoro.
ikindi hari ukuyikuramo kubera imyaka itamwemerera kuba yabyara iyihe myaka itamwemerera kuba yabyara? munsi ya 18 ntabwo aba yemerewe wenda ibyo reka kubyara. tubireke. Ababyaye abazi bate bakabihakana bo? Ababyaye abazi bate bakabihakana. Amagara amuteye inda agasanga akwiyeho fone, amagara y'imuteye ati ibyo ngibyo bikaba ari byo ntandaro ituma ayikuramo se. cyangwa se akanayibyara uwo ibyo nyine biri muri cya cyiciro nakubwiye cya mikoro. Amikoro kuko iyo amuteye inda abateganya yuko azamufasha. rero iyo yanze kuba yamufata kuri fone, akanamuvugisha akamaza uko umwana ameze, ibyo ari ibintu byadanje ku buryo bisaba amikoro. arega buriya mbese ku buryo yaba arakora afite akazi ku buryo yabura na 2 basi bya rimwe mu mezi 5 cyangwa mu mwaka cyangwa 2, ku buryo yabura n'inusu y'igikoma se. arega buriya abakobwa mutekereza yuko iyo umuhungu abateye inda ahita aba byose kuri mwe, sibyo? bigatuma yikorera umutwaro wanyu, bigatuma afata inshingano z'umugabo, sibyo? akaba ibyo bintu rero akabona biri kumugora, agaba yahitamo kuba yabakuriye sini mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira wenda agabanye stress, kuko buriya aho kugira n'ubundi wiyemeze inzu imizinga utazi kwegeka nibyo nanjye kuvuga inzuki nta mizinga, sibyo? Baka kwiyemeza umuzinga utazi wenda wamukwepaho, ariko ntabwo ari inama. wamukwepaho wenda bukazahurira mu bundi buzima. nese ubushobozi noneho haba ufite iyo afite ubushobozi. nese umuntu akubwira ati kura akira amafaranga uyikuremo, aho ngaho amafaranga urayafata. ubundi utekereza icyo gukora amafaranga amaze kuyafata. nyine ushobora kumubwira ati ni 150. ashobora 150 ntabwo byarira umwana ngo binamukoze binakose. none se arega buriya biterwa. ushobora gutwara inda ukabona kuyibyara bizakwangiriza ubuzima, sibyo? wenda aho ngaho ukaba watekereza kabiri, sibyo? ukaba wati rero uyu mwana ntabwo nzashobora kumurera, reka wenda mukuremo. wenda iyo ntabwo ari igisubizo wenda gihamye, ariko icyaba cyiza ku buzima ni uko nyine ubaho ubuzima wishimiye. reka ibyo ngibyo ubwo ntabwo aribyo byatuzinduye, reka tujye ku bindi. ngiye kukubaza nyine umbwire akamaro k'ubuzima bw'imyororokere. ubuzima bw'imyororokere bibuhe? ubuzima ubuzima bw'imyororokere biri ukwisha. nyine hari abakobwa, hari ukujya mu mihango kw'abakobwa, hari ibiki, nyine biri buryo bwinshi. kumera amabere, kuzana ibiheri y'umuhungu, kugira kwiroteraho, nyine urabisobanura. nyine uvuga akamaro ko kwiroteraho ni akahe? akamaro ko kwiroteraho kwiroteraho nta kamaro bifite, ahubwo ni ikintu kigaragaza yuko umaze gukura. ushobora kuba ufite ubushobozi bwo kuba watera inda. nyine uri kumva kwiroteraho biramutse bitabayeho umuhungu yaba ari muzima, ntabwo yaba ari muzima, nta kibazo na kimwe yaba afite. buriya kwiroteraho biterwa n'impamvu zitandukanye. hari ukwiroteraho kubera ko umaze gukura, hari no kwiroteraho kubera ko udakunda gukora segisi. none se kamubaze, umwana w'imyaka 2 katajya akora segisi ayiroteraho? kandi nkubwiye ko kwiroteraho biterwa n'uko umaze gukura. nyine akamaro kabyo ni akahe? akamaro kabyo ni uko uba umaze gukura, umenya yuko wowe uhita umenya yuko ufite ubushobozi bwo kuba watera inda. noneho nyine impamvu nari mbikubaje, njye mfite nyine njye ntabwo ndi umuhungu, ntabwo nari mbizi. wese nta kibazo ushaka kumbaza? ntacyo rwose. bari wanze kunsubiza, ariko nyine igisubizo umaye. none se akamaro ko kumera ubwanwa, kumera imwemwe, kumera ubucakwaha ku bahungu ni akamaro kawo k'ibyo bintu byose ni akahe? kumera ubwanwa, kuniga ijwi. arega buriya ibintu byose bituzaho ntabwo ari uko bifite akamaro. kuko nk'akamaro k'ubucakwaha ntabwo wapfa kukamenya. ubucakwaha nta kamaro bugira, n'ubwo utabumera ntacyo waba,
sibyo ubwanwa ariko wenda ubwanwa buriya buri mu bintu bigize abagabo sibyo kuko hari n'abagabo batagira ubwanwa. uriya mugabo utagira ubwanwa rero buriya nawe aba afite ibibazo kuri handi rwawe dore ubwanwa nabo ufite hari igihugu atabamo. njye kukubaza akamaro k'ubwo bwanwa ufite ni akahe? akamaro arega ubwanwa icya mbere bugaragaza ko ndi mukuru, icya kabiri bushobora kuba bufite icyo burinda ku mubiri cyane cyane nk'abantu baba barize ibintu by'ubuvuzi cyane. ubwanwa burinda na kanseri y'uruhu. nibwo abakobwa se ko tutavuga ko ntabwo tugira ntabwo tuvuge ko tuza kanseri z'uruhu zose zituriho. oya abakobwa mutandukanye n'abahungu. Bitandukanye. niyo mpamvu namwe iyo mugiye kugira umusatsi mushyiraho mwinshi. n'abahungu ariko hari abahungu bawugira. nta muhungu ujya ubona yashizeho amadirede, umuhungu afite umusatsi ufite urwanga kurusha umukobwa. abazungu ntabwo bagira umusatsi, si bagira imisatsi igwa mu mugongo. abazungu ujya utandukanya. abanyarwanda barawufite rero ndakeka kubizi. ni abahungu urahura nabo bafite igisuku kigera hano. ahubwo ibyo bintu by'ubwanwa bireke. ibyo bintu bireke n'iby'ubucakwaha bive mu mbaza ibintu bifite fagiti. ibyo byose biri mu buzima bw'imyororokere kandi nibwo turi. hoya kandi nakubwiye yuko ibyo byose akenshi bitangira ari uko wakuze. iyo wakuze ibyo byose ugomba kubibona. iyo utabibonye cyangwa ntubone kimwe muri byo uba ufite ikibazo uba ugomba kwegera abaganga. umuntu atangira gukura agatangira kuzana nyine ibyo byose ku myaka ingahe? imyaka ingahe? ubundi iyo umuhungu yagize imyaka 16 aba yatangiye gukura. imyaka 16 ubu nta mwana w'imyaka 12 bigera 13. oya nta mwana w'imyaka 12 ugira ubucakwaha. 12 cyangwa ubwanwa. wapi wowe nimba wibuka neza watangiye kuza dufite imyaka ingahe? ushobora kuba naratangiye kubuza nafite 40. yesu we nese ufite ingahe? ntabwo ikureba. oya njyewe buriya kubera gukura nabi ushobora kuba narabuzanye wenda nanjye nko mu 40 gutyo kuko njyewe buriya ndi mukuru. uri mukuru? akamaro ko gukura urakazi? akamaro ko gukura cyane. wigeze wakira inshingano zose nyine wigeze uzifataho n'umunsi n'umwe? kwakira inshingano zikomeye nyine mani zimwe za nshingano ukaba nyine. ahubwo se ni ryari ntazigize? n'ubu urazifite? ndazifite. inshingano ufite muri aka kanya ni izihe? inshingano ufite ni nyinshi kuko kuva mvuka njye nkivuka nahise mfata inshingano z'uko ngomba guhangana muri iyi si paka. uhangana n'iki? mpangana n'isi. ubwo urabona izo mbaraga uzazibona? aha cyemure ntabyo uzi. urambeshye nta muntu n'umwe kuri iyi si. rero hari ikindi kintu wenda ibyo ngiye kukubaza ni ibintu mfite amatsiko. nemera kukubaza ibintu byose mfite ariko sivuga ngo ndi inshinzi, sivuga ngo ndi nyine n'ubundi ibyo bintu ngiye kukubaza ni ibyo ku bahungu. hari ikindi nanjye biransekeje ariko uransubiza. hari ukuntu ubona umugabo amaze kunyara. wowe iki? ukabona umugabo amaze kunyara yisatira kuri ibyo bintu bisobanuye iki? kubera icyabikora ushobora kubisobanura ku mpamvu zitandukanye. oya ni akana k'imyaka 2 nimba babibatoze iwabo ujya kubona ukabona nanyaye ukabona agize nyine gutya arakunkumura. impamvu akunkumura aba ari uya n'inka zasigaye zivemo kugira ngo ataza kongera kwambara zikaba zamanukira mu ipantaro abantu bakabona ko yinyaye. oya nukuri je n'injoye nibyo byanyiraga amatsiko. najya kubona nkabona umuhungu aranyaye nkabona arakunkumura turashize. nabona akana k'imyaka 2 cyangwa 5 nkabona karabi. buriya buri wese agira nuzaho. nase mwebwe kubera iki munyara mwicaye? kubera ko niyo umuntu ashaka nyara ahagaze.
anyara ahagaze kugira ngo uko ubundi ukanyara wari wabona umukobwa anyaye ahagaze inyuma kandi nanjye y'igiti mbikora nanjye ndabikora sawa mbaza ibindi nimba watoje dore mbere nyine mbere nifuzaga kuba umuhungu vuga ati ndamutse mbaye umuhungu ikintu cya mbere nakora ni ugutera inda ikintu cya mbere nakora ni ukujya kurya ibyana ikintu cya mbere nakora ni ukunyara amagaze nkakora kuriya nyine mu bigenza nibyo bintu nari mfite amatsiko mba numva nabasha gukora mwebwe nyine mubikora sinjye nibaza ko nyine mwaba ntabwo nyine unamutse n'umujya wumva waba umukobwa yesu umwami nyagasani umuntu wifuza kuba umukobwa afite ibibazo ari abakobwa n'abahungu nyine ndabizi ko abakobwa nibo bahura n'ibibazo byinshi ikibazo cya mbere gikomeye ni ugutwita nicyo kiba ku bakobwa abahungu mutitababaho oya buriya umukobwa ahora ahanganye n'ibintu byinshi cyane cyane yuko ubuzima bwe buba bumeze nka kwa kundi inkoko ifite amagi menshi mu nda sibyo buriya nkoko iyo igenda igomba kugenda gake kuko ishobora kugenda nabi amagi akamenekera mu nda igapfa n'ayo magi nayo ntarokoke niko ubuzima bw'abakobwa bumeze ariko umuhungu ahantu hose yemerewe kuvuduka ikindi kibazo cya nyuma ngiye kukubaza tunaheraho dusoza ndabizi pe uri umwana mwiza uraganira wanganije wansekeje nubwo hari bimwe na bimwe wanze kunsubiza ese nka girlfriend wawe uri kumva aramutse akubwiye ko ari mu kwezi kwe akeneye amafaranga yo kugura padi kandi bikaba ngombwa ko ari ujya ku muhanda kuyimugurira wagenda ukayimugurira cyangwa ntabwo wabikora aho ngaho shaka kujyayo ushobora kujyayo sibyo ntashaka kujyayo ushobora kumubwira ko nta mafaranga afite ayaguhaye wowe ari kugutuma kubwira ati urahamagara ubu ibintu byaroroshye uhamagara kuri botike bakazizana aka kanya ndazishaka zahamagara bazinzaniye muri kino kiganiro mva guys hamagara abayinzanire ndayikeneye sibyo se guys mwakoze gukurikira ibiganiro byo kuri Moza Rwanda ntabwo ni wowe uri gusezera ninjye ngomba kwisezerera hano njye nagutumiye nigenda cyafite nigenda gufate ikibazo ibibazo uri kumbaza ndi kumva ntazi utazi kundwaza umutwe njyanye no mu mapadi koko uziko mu kanya njyana muri nuzi hajya bya bindi bagirisha abana pampegisi muri pampegisi ibyo nta kibazo turi kuganira oya kandi mva nyine nkubwire ntabwo najyayo noneho ntabwo wajyayo guys mwakoze kudukurikira yari ufite icyo kibazo bye bye ciao ciao mukomeze mukande subscribe like share and comment ciao ciao